Nsasuye Bishira Latif mu myugaro w'ikipe ya AS Kigali. Latif, makuru buzima bw'umu sportif buhagaze bute muri ibi bihe atari gukorwa imyitozo nta match nimwe hari? Amakuru ni meza ariko kwa nk'ubuzima umva ko ni ngombwa kukumbuye gukina kuko niko kazi kacu ka buri munsi, tukumbuye gukina ariko ngo ni ukugendera ku mabwiriza tukaguma mu rugo. Yego. Hanyuma twagusoye ngo ubwire abantu bakubona mu kibuga batakuzi amateka yawe, twemerere uduhere mu bwana bwawe kuva uvuka mu wuhe mwaka, uko watangiye umupira uri umwana kugeza amagingo ayo uri muri AS Kigali. Navutse umwaka mu 1996 bukiri Gisenyi. Nakuze nkina umupira kwe dufite nk'ikipe nk'iya karitiye bitaga Fantastic. Niyo nakuriye mu mbizi, nakuyemo nk'iyo umwana twagiye dufite amamaji dukina amashampiyona y'Igisenyi, amashampiyona y'Iraidi. Nyuma yaho gato naje kugira amahirwe njya gato njya gukinira kwa Vigori, umutoza twa Vigori. Ubwo muri Fantastic mwatozwaga nande? Na mutoza twagiraga twaritozaga turi abana, twarishize hamwe gusa dufite organizasiyo yacu. Ubwo wari kumwe n'abande muri iyo mikino yo mu muhanda? Ese ni hehe? Ni Gisenyi, ntabwo ari nko kuvuga ngo mu muhanda kuko twari dufite n'ano dukinira. Tuvuze nk'iyo kipe Fantastic twavuyemo turi abakinnyi benshi, barimo benshi. Navugamo Breze Waperi, Breze Waperi, Gikamba Ismail wa Enteseri, Hakim Dieme wa Enteseri, harimo Kariri wa Enteseri, harimo Mirafa, harimo Itanga Ishaka Ibrahimu, harimo abakinnyi benshi twari dukina amakipe atandukanye. Nyuma yaho harimo wowe mwaka? Ntabwo nakivuka neza iby'umwaka neza, ntabwo nabyibuka. Igihe watangiriye gukina tubwiye ko wavutse muri 1996 wari ufite wenda nk'imyaka ingahe ugeranye uri muri Fantastic? Yasaba kusubira inyuma gato, ahubwo nzi ko naje muri Sec Academy mu 2011 ubwo ngubwo two twavuka muri Fantastic kandi wo mu 2009 gutyo. Ni ugukomereza kwa Vigori. Kwa Vigori ntabwo navuga ko ariho nakinnye cyane kuko nakinnye igihe gito, kuko twize nkingi kujya ku ishuri turahura, ubwo arambwira ngo ari selection zige kuba za Sec Academy kazabera Gisenyi, arambwira ngo uzaze. Niyo minsi ntangira kwitorezayo, ntangira kwitoreza kwa Vigori. Nibwo icyo gihe cyageze cyo gukora selection ya Sec igomba kuba ya Gisenyi ari Vigori uyireba. Nibwo twaje dukora selekisiyo, umutoza Kasa arambona aranyishimira, arambwira ngo nitegure undi mwaka azanzana mu Academy cy'i Kigali ka Sec Academy. Umwaka ukurikiyeho rero uza muri Sec? Umwaka ukurikiyeho nibwo naje muri Sec, niyo natangiye gukomereza ndakurira. Nyuma yaho navuye njya mu Isonga njya gukina mu Isi. Seka wamazemo igihe kingana iki? Uwo kuva 2011 uyimaramo igihe kingana iki? Ntabwo natinze cyane, shoko ko yatwaye nk'umwaka umwe n'igice. Ntabwo byatinze cyane, ubwo nahise nkurikira njya mu Isonga. Mu Isonga nibwo nabona kinye yose zimwe, nyuma yo kuva mu Isonga nibwo nahise nza muri Kigali. Oya, kuko yakinaga mu cyambere. Isonga y'umucyambere? Y'umucyambere. Icyo gihe wari kumwe n'abande? Twari twaje dusimbura generation ya mbere yari ivuyemo. Ubwo nari ndi kumwe na twaje dusangamo Robert wari usigayemo, dusangayo Mico, dusangayo Steven, dusangayo Kwizera. Ubwo njye najyanyeho na ba Abdul batubyaye, njyanayo na ba Fisto, na ba Kakira, twagiye tuyisuye nk'abandi bakinnyi batandukanye. Twagiye tujyanayo, iyo yari generasiyo ya nyuma ngo yacitse impanuka, tunza muri Sec, tunza muri AS Kigali. Ese mu muryango wawe ubundi umwana yavutse hari ibyo akurikiza bya bakuru be cyangwa ababyeyi be? Mu muryango wawe ni bande bakinnye umupira? Kuki wahisemo nawe guhita uyoboka inzira y'umupira?
hari n'abana bakura bakina ingimbi bagahita bajya mu muziki cyangwa n'ibindi. Wowe kuki wahise ujya mu mupira? N'ababyeyi si wanyu ni bande bakinaga umupira ubundi? Tunatangira kuvuga ngo impamvu nakinnye umupira, nakuze bindi mu maraso, numvaga mbikunda, numva mbikunda kurusha ibindi bintu byose. N'ubu ngubu nicyo kintu nkora, nkumva kimaye umunezero, kimaye ibyishimo. Iyo ndi gukina niho nari mfite ikibazo, birashira bikagenda. Nakuze nyine ari umunezero wanjye, ibyo byishimo byanjye. Ntabwo ari kuvuga ngo bashaka kunywa n'umupira mu rugo cyane, kenshi baga bashaka ko na kwiga cyane umupira ukaza nyuma, ariko nakundaga umupira cyane. Mu muryango wanjye nakuze mbona ko abenshi bakinye. Natangira kuri Jichoka, umwe we n'umutoza wa za Marine nawe yarakinye. Mbona Uringiye Manamani nawe yarakinye, nanjye numva mu muryango wenda bakina batandukanye. Uza muri AS Kigali gute? Uvuye mu isonga uza muri AS Kigali gute? Byagenze bite? Nanjye icyo cyose ntabwo nkizi, kuko numvaga bavuga kuri radio ngo nagiye muri AS Kigali. Ntabwo nari nzi ko nagiye muri AS Kigali, ntabwo nari mbizi. Nanjye nabyumvaga gutyo. Nyuma ubwo naje guhatana n'umutoza Gasa, kuko nicyo gihe niho tuzaga AS Kigali, arambaza kutaza mu myitozo. Ntabwo ntago mbizi ko naje muri AS Kigali, ntago nzi ko byaje, kuko icyo gihe umuntu wari uduhagarariye yari Auguste Nyandamutsa. Nsanga nyuma wakoze diro na AS Kigali, nibwo nyuma bambye ko ibintu byagenze, ako ari na byiza, kuko ntago nashaka kuguma n'ubari n'undi rwego nari ngiyemo. N'icyo gihe AS Kigali yagiye kujya muri Confederation, numvaga byari byiza. Muwuhe mwaka? Mwaka na sugo yajya muri Confederation, yagiyeyo singa 2014 2014 ko yari twaye igikombe na 13 ubwo ni 2014 nibwo nagiyeyo. Kuva icyo gihe kugera uyu munsi uri muri AS Kigali, abantu ntibajya bamenya ko n'amasezerano yawe arangira muri AS Kigali. Wasinye ubuzima bwose muri AS Kigali, bigenda bite kuba ariyo kipe umazemo igihe? Ndumva harari nawe mukinnyi umaze igihe muri AS Kigali. Ya ntabwo ari igihe genyine, harimo n'abandi, harimo bake, ariko hari igihe usanga ahantu uri, iyo uri ahantu ntacyo nyine mupfa baguha ku gaciro kawe, mwumvikana neza. Gukina uno mukinnyi cya mbere ni ugukina, kandi agakina ku rwego rwiza. Kandi Kigali ntabwo ari ikipe ntoya, ni ikipe nziza, ni ikipe nkuru. Iyo amasezerano arangiye hari igihe wicara nkawe nk'umuntu ugakora diferanse yawe, bagushaka n'abatagushaka, ukareba nyine ibyiza kuri wowe. Tageti yawe ku myaka yawe 24 gutyo ni iyihe? Nubwo usoreza muri AS Kigali mu Rwanda, wumva wazajya no hanze? Tageti yanjye sikubwira ngo ni iyanjye gusa, nshobora kuba ari nk'abakinnyi bose, buri wese yifuza kuko yakina ku rwego rwo hejuru yajya akaba umuprofesiyoneri. Niyo tageti yanjye, umunamanye nifuza kubona zaba umukinnyi ukina hanze y'igihugu. Watubwiye ngo sewe wenyine umaze igihe muri AS Kigali, hari uwasanzemo mu gikinana cyangwa bose bagusanzemo? Oya, nka Bate Shoko Bate twarazi icyarimwe, Bate Zidane za nyuma yo gato, ndumva ari nk'aho ngaho batatu. Gisenyi bahita muri Brezil, kuvukira ahantu bivugwa gutyo hari icyo byakumariye muri kariyeri yawe? Hanyuma kuba ufite nka Onkle Choka wakinnye umupira unawutoza, hari icyo bikumarira yo entourage? Kumva havuye ba Haruna, havuye ba Sibo, ba Mani, hari icyo bikumarira mu mikinire yawe rimwe na rimwe, wenda no kwimarketing? Ntabwo tuvuga ngo icyo cyakumarira, ni mu buryo bw'inama, bashaka kugira inama mu buryo bugufasha kureba nka venire yawe ku icyo wakora yagize ikibazo mu mupira, mbona nabyo byagufasha cyane. Ariko mu buryo bw'imikinire cyangwa uburyo bwo gupafominga, numva nta kintu kintu ko ntabwo yaza ngo avuge ngo mushiremo, bisaba ko ukora ugatanga performance yawe nziza. Kuba bavuga ngo Brazil birafasha, kuko bavuze yo umva abantu bose umva ko abana b'igisenyi bashaka gukina umupira, hari icyizere cyo abantu baba baramaze gushyiramo abana b'igisenyi, umva ko yuje
bagushyiramo icyo cyizere bakaguha umwanya ugakina, kandi iyo umupira baguhaye umwanya ukerekana nibwo ubona amahirwe menshi. Umukinnyi w'inshuti yawe mwabyirukanye muri Brazil ni nde? Nk'abo sinakubwiye, tuvuge Ngikamba Ismael, Breze itanga ishaka, Amira Fos, kuba twagiye dukurana tugenda duhura cyane no mu kibuga turahura, mubona izo nshuti zanjye ko twahuye mu bwana. Mu batoza bose wanyuze imbere ni nde uzirikana ukavuga uti yangiriye akamaro cyane? Batoza na abanziriza kuri Kasa, ko ni we watumye impano yanjye igaragara, wanywe hasi Murana Kocherike, nawe afite ibyo yanyunguriye, yari amakosa agiye nkosora bigatuma mu mukinnyi ukomeye. Murana na Kocakodo, nawe dukinana muri Esi Kigali yaramfashije cyane, yari experience nyinshi nagiye mukuraho. Ku myaka yawe nyuma y'imyaka ibiri ukimara kuvuka, numva aribwo umubyeyi wawe yatwikiwe muri PC, tunyuremo muri makeya, wenda nubwo ari ibihe bitoroshye uko byagenze. Hanyuma we ndumva wari ugifite igihe imyaka ingahe ibyo biba? Shokora nindi afikuza imyaka ibiri cyangwa imyaka ibiri, nago nyine iyo story nago nkizi igihe kiriki ko nago nabango ndayizi cyane. Icyo nzi cyo ni uko bambwiye ko umunsi nyine agomba kujya mu kazi kukoraga muri Bralirwa ari mu gitondo. Mama yambwiye ko uwo munsi agomba kujyana nawe, agomba kujyana nawe kuko icyo nari ndwaye, kandi Bralirwa ifite n'ivuriro mu kazi, agomba kujyana nkajya kwivuza. Icyo gihe mu gitondo hageze arabyanga, bavuga ngo umunsi we ntabwo ugenda, uzagenda ejo, ntabwo tujyana, ngo yagiye wenyine ngo batwikira muri bisi. Na kindi nzi yigeze akina umupira inde yarawukinye, akinye ku rwego, njya numva akinye ku rwego rw'ejuru, kunyamura n'amafoto arakinye amakipe y'igihugu, yabaye umukinnyi ukomeye, niko bagenda bambwira. Iyo ukina umupira se uramutekereza ukavuga uti papa nubwo udahari nzagera kure nawe ngere nk'aho wageze izina ryawe uko rivugwa nanjye mvugwe? Ni ishema rikomeye iyo ukina ryo nyina mbona nk'umuntu mukuru aje kuvuga umwana wa kanaka kumirizaho, biba biteye kuraje. Ariko biba bibabaje nyine kuba utazi imikinire yakinaga, utazi nyine uburyo yakinagamo, basabwe ngo ushaka kumwigana kuri sitere yakinaga gutya, ko nayuze na bindi byinshi ubuzi birenzeho. Latif, umudefanseri mwakinanye muri axe ukumva birakunejeje, ninde muri kariyeri yawe yose aho wanyuze? Kayumba Soteri. Kayumba Soteri twarakinaga ngiye kirekire, twakinaga twumvikana. Kayumba Soteri yabaye na kapiteni wanjye, aba kuri Kayumba Soteri. Hanyuma se rutahizamu wakugoye nk'umuntu wo muri axe ninde? Mutebi ni umukinnyi mwiza, n'ubu ngubu ni umukinnyi mwiza, ni umukinnyi ubona ko ateshanye umutwe cyane. Hari diweri yawe na Kayumba Soteri yavuzwe na Diara, ni imigambi mwari mwarize yo gufata Diara? Kuko ndumva bajya bavuga ko nta n'igitego yabatsinze mukinana, ndetse wowe sinzi niba ari byo, nta gitego yaba yaragutsinze igihe cyose mwahuriye mu kibuga. Gufata Diara byabaga bimeze gutiriya diweri yabaga imeze ite kwa abadefanseri benshi ba papaga, ariko mwebwe mukabyitwaramo neza? Sinzi, ariko ngiye ku giti cyanjye gukina nk'umuntu munini kuriya manumva aribyo byiza kurusha uko wakina n'umwataka utari munini, ko nk'umuntu munini nkakore nka Diara ni abashaka diweri buri kanya, iyo abuze diweri ntagakina. Je akenshi umva ari nabyo binyoroheye cyane kuri no muntu munini ushaka duelle, yo umwimye duelle wo kinisha ubwenge kumurusha, ukakina umupira ukarekana duelle nawe. Niyo mpamvu bona ko byagenda bitworohera cyane tukareka duelle nawe yashaka umuntu umubiri akakubura ahita abura equilibre. Hari igitego yigeze batsinda? Nago nibuka neza ko nzi ko batatugoraga. Muri kariyeri yawe match yagushimishije ni iyihe Latifu?
utubwira ariko ntiyakubabaje? Acha nchimish match kamanze ku match ambabaje. Match ambabaje ni match ya under 17 kugomba kwikarifia dukinira mu mahoro dukinira na Botswana. Ni match njya nibuka ngo umutima urandiye gusa ko twameta gukina ariko twahuvuyemo ya ya match ndumva mbabaje cyane. Kiri mu isonga. Kiri na kitaga mu isonga. Hanyuma yagushimishije. Match anchimishije ni match ambere yange na Kenya nza muri Kigali. Ni ya mbere naje muri Kigali cyo giye ari under 20 yari yaragiye mu Faransa kwitegura kuva ko naje nsanga muri Kigali arimo tubane na Patrick kuva ko cyo Patrick yarajyanye n'amavubi mu Faransa ko ari Super Coupe tumukira na Desport yari Super Coupe Kigali yatwaye cy'amahoro Desport yatwaye champion. Icyo giye kuko kiri umwana nakize na kimwe ari bamfite na kimwe buri wese amugira ngo uterebara awureba uterebaro bisi nuzana ibintu byinshi. Iyo match yaranshuye cyane kuko nakinye match nziza cyane nakinye ndi aleze na kibazo mfite kigihunga match igenda neza turatsinda match arangiye buri wese aza kumva felicitation ndakeka ko niyo match ni match yatumye girirwa icyizere kinini muri Kigali kuko iyo match igenda nabi byo kumera nkaho kariyeri nyiri guferinga na nyuma yabo ni match nari mbonye amafaranga menshi match mukuna bagwaye 130 kinye match imwe numvaga ari ibintu bishimishije igira yimenyere muri mwisonga cyo baduhaga 15 bya communication buri kwezi numvaga ari ibintu bishimishije cyane. Mu bwana bwawe wakuze ufana uwuhe mukinnyi hano mu Rwanda no hanze yarwo? Ikipe se ni yihe yo wafanaga hano mu Rwanda no hanze? Nakuze mfana Interseri cyane. Mfanaga Interseri cyane. Mu defante nakundaga Kodo. Kodo cyane. Naho hanze nakuze mfana Chelsea na Real Madrid. Ngungu ngunda Ramos. Dupangira abakinnyi 11 beza. Uzi arabo mwakinanye nabo bo nubona bakera warebye ukina wumva bakugize umutoza bavuga kuti iyi niyo kipe yange ya 11 rose abakera no bungu bose hamwe abo warebye ariko bakina n'abagikino niza abo nabonye bakina nizamu nabandiza Mobate Batashamiro kirimero kabiri yo kabiri ndumva nashiramo Radu Byaxe nashiramo Kodo nashiramo Nambuyu ku nimero gatatu nashiramo Mwemere Mwemengirichuti kuri nimero gatandatu nashiramo Kabura mbere nka mediateri babiri umwe nashira Zidane andi nkashiraho Aruna Niyonzima uruhande rumwe uruhande rumwe ndumva nashiraho nga papi twikanye mu isonga Sibomana urundi rwanda nka Shaw Cedric Messi naho kuri point ashiraho Jimmy Mbaraga ntabwo urimo yanvuzaho nabonye nabo nishimiye ubwo noneho urebye muri iki gihe abakiri muri champion tupangire 11 iyi shampiyona nanjye ndimo aya singo ngo kwishyira mushobora gusanga umwanya wawe hari uwo wa prefera ariko muri iyi shampiyona waguhaye amakipe yose 16 nandi yo mu cyiciro cya kabiri wenda warebye na mu bagore we aya na bagore mwizamu nakoze nka Shamo Bate Shamiru kuri 2 nashiraho
Obarenga muri ax nakwishiraho nkashiraho urundi ruhande nkashiraho mutsinzi anje kuri miro gatatu na miro gatatu nashiraho Claude nakumuri apere rutanga namango yandi hanze nashiraho Claude kubera iki umwana afite tala twarakinanye akabona umwana azi umupira cyane arazi gukina za mukinnyi mwiza imana nimufasha kuri kabiri nahuzanyeho ma Omborenga wari washyizeho radu mbere kandi nawe aracyakina ukumva ko uvuze ko nyine uvuze iyi sezo abantu bitwaye neza ubwo nabona ko Barenga iyi sezo yitwaye neza kurusha radu yitwaye neza kurusha radu kuri mirongo gatandatu nashiraho Zidane ko washo Zidane wo hagati nashiraho Fabrice wareyo Fabrice wareyo numva ko nakinisha nka mediateur babiri nashiraho Ora undi wabo witwa Ware Sport Ari CDB Shaw CDB Rwande rumwe nashiraho Martel rundi Rwande nashiraho Bertrand kuri point nashiraho Mutebi mu buzima bwawe ni iki kintu wanga ni iki kintu ukunda mu buzima wanjye icyo nanga kuba ko mfitanye ikibazo n'umuntu bari cyo kintu kimbangamira cyane hanyuma icyo ukunda icyo nkunda numva nashimira Imana nuko nisanze ndi umusilamu bivuze ngo iyo ugiye gushaka n'inzu reba hafi y'umusigiti byaba byiza cyane ari umusigiti uri hafi aho ngaho hanyuma mu bijyanye no kurya hano mu rugo ubundi utari mu bikorwa bya siporo uba urimo ukora iki utubwire no kurya ibiryo ukunda kurya n'ibyo wanga tambi na biryo nanga byose ndarya kuko na kimwe nshobora kurya ngo kingire ikibazo byose nta kibazo